Batoranyijwe mu bandi benshi bageze hano babikoreye. Duhereza ubusobanuro, bahereza ikintu gifatika. Ubusobanuro ntabwo babuhereza, ahubwo wahereza ikintu, uhereza ikintu gifatika mu ntoki. Noneho ku busobanuro ho, impamvu tutari bukoresha ubusobanuro tugakoresha ibisobanuro, ni ukubera ko ubusobanuro tuba turi gupfobya ibisobanuro. Ushobora kuvuga ngo ubusobanuro watanze ntabwo twabwumvaga neza. Niyo mpamvu aha ngaha tutari buze gusobanura, tutari buze gukoresha ubusobanuro, ahubwo turakoresha ibisobanuro, tuvuga tuti: "Duhe ibisobanuro tubyumve neza." Kongera tunibutsa abantu ko ijambo ubusobanuro ubundi ritabaho. Ijambo dukoresha ni ibisobanuro, ntabwo turishyira mu buke, sibyo? Tuvuga ijambo ibisobanuro. Tubashimire cyane mu gihe twakira n'ikibazo cya kabiri batomboye. Murakoze. Twatomboye ikibazo cya karindwi, ni icyo kuri ntibavuga bavuga. Ntibavuga, mufite iyihe ntumbero mu gisata cy'imikino? Bavuga, mufite iyihe ntumbero mu rubuga rw'imikino? Impamvu hano hariho amakosa.